Turi mu bumwe hotel aho bari gukorera navuga ngo nibarukumurika imideri ya zo ni nzu icuruza imideri ya yitsinda rya Mackenzie ke tumeze meze neza wowe nari ngeza aho uri gucururiza karibu kabisa ava mu mucuruzi mwiza cyane ndagerageza epu niki cyabereye aha dusobanure nk'umuntu utahageze umusobanurire icyahabereye Okay, ikintu cyabereye aha ngaha ni branch yabaye organize na ubumwe twaje kwerekana imyenda yacu imwe mishyashya dufitemo new collection ego ni imyenda mishyashya mufitemo new collection ni ya kabiri ahari ni collection ya kabiri ni ya kabiri kuko akugambye habanje kuba launch imyenda yacu ya mbere yari ije ya kabiri haza n'iyindi yongereye kuyo twari dufite Amezi niba nibuka neza ni hafi atandatu mwinjiye mu ubu bucuruzi mu musohoye collection ya kabiri Vedric mwinjiye muri business none yego mwabonye bivamo cyane ubushize naganiraga na Naomi arimo arambwira ati twatekereje kwamamariza abandi dusanga byaba byiza dukoze natwe ibyo twiyamamariza murabitangira ubanza mwaratangiye mwiti Okay, mbere nawe twumvaga ko bizaba byiza cyane abantu bakabikunda nyuma abantu batwereka ko ibintu byacu bikunze batwereka urukundo rwinshi cyane nuko byaduteye gukomeza nyine no kuba turi aha ngaha no kubera abo bakomeza kudufasha batugurira ibintu byacu bakomeze babigure kujyaho n'umwaka utaha yego kandi dufite byiza cyane mu myenda nabonye wamuritse ni imyenda n'ubundi sana itandukanye gato niyo mwe musanzwe mu murika umwihariko wa Zoe ni uwuhe umwihariko wa Zoe nuko ntago okay dukora imyenda yacu n'ibyo byose ariko umuntu yatuganye katwekana none icyo ashaka ko tumukorera turagikora tumutega amatwi nawe tukumva icyo ashaka kutubwira ntago dukora ibyacu gusa ahubwo dutega amatwi n'abantu kandi nanone umwihariko wa Zoe nuko umuntu wese arisanga waba uri umunyeshuri uri umwana uri umuntu ukuze umuntu ari wese arisanga yego haba ama fashion shows atandukanye uyu munsi wenda turi muri covid aho bigoye abanza n'ama fashion shows ataha muzaba murimo cyane batwitegure mu minsi ya vuba tuzababwira abakiriya batangiye kuza cyane baje ahubwo bigiye gushira katse yakoze namwe makoze keri nawe uri mwaho cyane kushaka kumva ramora so rumwe mu bagize Mackenzie mumaze amezi atandatu mutangiye ubucuruzi bw'imyenda mwise Zoe no ubucuruzi ubona buhagaze gute actually ni ubucuruzi busaba kuba uhora uri creative and innovative kuko ugumye ku kintu kimwe abantu bararambirwa so ugomba guhora uzana udushyashya buri munsi iki gitekerezo cyaje gutere cyo kumurika hano kuri bumwe nkuko nabivuze kare ubundi hakeneye ibintu bishyashya buri munsi sibyo iyo ugumye kuri shop abantu barambirwa shop cyangwa se bakamenyera shop ariko iyo uzanye utuntu dushyashya buri munsi ugase okay utase azaza iki aka ni agashyashya cyane nyuma y'amezi atandatu mutangiye business ni experience nuko nothing is easy ushobora gukora ikintu ugikunze cyane ariko siho kigoranye hanyuma ukeneye patience kwihanganira ibintu gukora ibintu byinshi biza utateguye kandi bitari byiza ugasanga nk'utuvuge wateguye kubona nk'imyenda yawe abadusohoka ku myenda bitinze urumva ugasanga umukiriya afashe nk'aho ari wowe
watinze urumva kandi nawe ajya kumubwira ati ngo byatinze ngo n'umwe n'uyu urakemera ugashaka kuntu bigenze yego bisaba patience ni business yose ariko hari urubyiruko rwinshi rwabonye mugiyemo ruravuga wow babareberaho nk'isomo ni ze tips wabaha ku mwana w'umukobwa cyase urubyiruko muri rusange rwifuza kwinjira muri business gukora ikintu gikunze ni ikintu cy'ambere cyiza urumva ariko nanone ntukagikore kubera abandi bagikoze gikore kuko ugishaka kandi umenye yuko nta kintu kizaba ntabwo bizabyoroshye bizavuga se ko kandi babikoze kuki ngiye binaniye utubivamo oya uzakomeza ushaka inzira yawe kuko buri wese afite inzira ye mu buzima mwari batoya mwashoboraga kwirira amafaranga mwashoyemo mwashoboraga kujya kuyatemberamo hanze bishoboka ni commitment mwayikuye kuvuga reka tukore business commitment nuko amafaranga arashira rero udashatse source of income ntawuzayi gushakira yego kandi niho turi kugana mu buzima urebye mwatangiye mukora ku mbuga nkoranyambaga na umugezaho mu exposing hanze ubanze ubucuruzi bwaragutse mu buryo bw'amafaranga of course umuntu nta muntu ushaka kwifuza gukora ikintu gihomba urumva so biri gucamo simvuze ko hari aho twagezeyo ariko biri kujya turi kugerayo bizaza ubutumwa rero ku rubyiruko rurebera kuri Mackenzie nyitinyuke urumva icyo ushaka icyo ikenewe ntabwo ari uko wakubwira ati genda ukore ni wowe ukenewe kuguhaguka ati it's time kari wakoze cyane murakoze cyane